yeah, what's popping my people, nize kumeze neza cyane muri agiye atandukanye by ikaze n'unani kuri the focus aho bibira filime yacu itangirira mu mujyi w'abashinwa akana gatoya k'abakobwa kakari guselebrirwa isabukuru y'amavuko kari kumwe na mama wako namwe mu nshuti za mama wako ariko kano kana nubwo ubona kagaragara nkaho kishimye dafini rwose abakumbuye papa we byatari ndetse noneho binatangaje uyu mwana batarigeze ahura na papa we na rimwe ndetse nayo impamvu uyu mwana abakunda kubaza mama we byatari bijyanye na hashize he kera igihe yakiri kumwe na papa we n'ubundi ubwo kukanya rero Ribi akabona mama wa Dafine yatangiye kumubwira uburyo yahuye na se bahuriye muri Maroc ndetse ngicyo gihe Ribi warukiri mutoya yari gutembera ku mucanga muri Maroc ngaho arimo agenda yaje gutikira birangiye yikubise hasi aratemba ariko ku bw'amahirwe uwo mugabo wari uri hepfo gatoya byarangiye amusamye ndetse amushyira hasi nta kibazo na kimwe umukobwa agize kuva ko kanya rero Ribi yahise ajya mu rukundo n'uwo mugabo bakikubita n'amaso bwa mbere ndetse nyuma baza gushyingiranwa aho ngaho muri Maroc bari bari uwo mugabo rero waritwaga amazina ya Henry yaje no kwemeza kujyana Ribi mu Bwongereza iwabo ndetse cyongeye kuri ibyo ngibyo Henry ni nawe wari umwana wenyine mu muryango we w'ubwami ibi ngibi rero byatumye Ribi amera nk'umutakiriwe neza mu muryango ndetse situation iza kurushaho kugenda iba mbi kurushaho nyuma y'uko papa wa Henry yitabye Imana kuko nyuma bidatinze biza kurangira Henry ameze nk'ari ku ngufu ahise asimbura kuri za nshingano papa we yari ariho kandi ameze nk'utari witeguye kuva icyo gihe rero yatangiye kuba umuntu uhuze cyane mu bintu bya politiki na gahunda z'ibwami ndetse bidashimishije kuri Ribi igihe cyose wumvaga azarongorwa n'uyu mugabo mu bukwe bwa BBB mu Bwongereza ahantu hose akabikimenya bose birangira yirukanywe n'umwe mu bagize umuryango n'ubundi w'ibwami wo witwa Alistair uyu Alistair ku bushake yafashe Ribi amabwira yuko agomba gusubira iwabo akajya kureba uko byifashe ndetse uyu mugabo ukuntu aba ari umugome akora ni letter ya fake ayohereza wa wundi wari umugabo we ngo muri iyo letter Ribi aba yamwandikiye yuko ngo yumvaga abangamiwe no kuba arangaha bityo akaba ari nayo impamvu yahisemo kugira ngo atandukane na Henry ntibyumvikane rero bidashimishije nuko nkuko yatandukanijwe niwe yagombaga kuzaba umugore we Ribi kandi ikintu atigeze amenya nuko uyu nguyu wari umukunzi we icyo gihe yari atwite ndetse byanakomeje kubera ko Henry n'ubundi ntabwo yigeze amenya yuko yigize atera inda wa mukobwa kugeza igihe kakana Dafine kavukiye tutagiye muri byinshi rero Dafine warakuza akavamo abakobwa kakanga vukeza cyane kaba karatangiye gukorana na mama wako kugira ngo nako kazavemo agaseriveri keza kano kazi burayi gatunga abantu da kandi na usanga barabashonje dukomeje hagati muri ubuzima bwo guhuga cyane no gukora akazi Dafine akomeza kugira amatsiko menshi ya papa we umubyeyi byanyabyo ndetse rwose akazajya akora research z'amakuru ya papa we kuri machine amaze kuzikora rimwe Dafine warukomeje kumera nk'utuma utwa ashaka kumenya papa we yiyemeje kujya mu Bwongereza kugira ngo arebe ko yajya guhura na papa we hanyuma imitwaro yose aba yikoreye arebe ko yamubona byibuze akayitura ibyacu ntibitinde rero tubona Dafine ageze London ndetse akimara kuva muri bisi yahise ajya kuri hoteli wo yahuriye n'agasore kitwa Iron Wars ndetse ibyo basohoye n'inkumi murabizi nubwo bwari ubwa mbere bahuye aba bombi itubona yuko wagira ngo basanzwe baziranye bari kugenda babi inshuti kurushaho ndetse yongeye kuri ibyo ngibyo Ian abakunda umuziki bya atari n'umuririmbyi neza nk'uko na Ribi nawe abakunda ibintu byo kuririmba ariko arangaha muri hotel Dafine yabonye mu makuru kuri televiziyo abonamo papa we ndetse ngo kano kanya Henry ubukora nk'umutware Dashwood wahoze ari na papa we mu bya politike uyu nkuru biguhiwiswa n'umwanzuro wabe yarafashe wo kwiyamamariza kuba premier minister ibintu biba byaratumye abantu benshi bamwibazaho ndetse n'undi mwanzuro uherutse gufata wo gushyingiranwa n'umugore w'umupfakazi ufite umwana umwe w'umukobwa ha abonye n'amakuru kuri televiziyo rero ya Henry Dafine ayemera nk'umuntu ucitse intege ndetse agashaka no kwisubirira mu rugo kugira ngo abivemo areke papa we yitangirira umuryango mushyashya ariko nk'uwamuhate no gushaka guhura na papa we ibyo bintu byose bituma Dafine akomeza agatera intambwe akajya kumureba kanyuma rero Dafine yaje kugera noneho ku rugo rwa Dashwood aho babatuye ndetse ikintu cy'ubwo ryo akora Dafine yurira igipangu akinjira mu gipangu nk'abarara bose gusa ikintu kitakimubaho nuko ahita afatwa na Henry ndetse Dafine abanza kwiteranywa n'umupaparazzi wenda waruje kugira ngo afate amafoto y'abantu b'ibwami gusa ibindi bari kumutekererezaho aho kanya bita bivaho nyuma y'uko umukobwa yerekanye ifoto ya Henry akiri mutoya afite icyangombwa cy'amavuko ndetse ahangaha bita bigaragara yuko Dafine aba ari umwana rwose wavutse hagati ya Henry na Ribi
nkuko barakundanaga kera abibonye rero Jeannis akabona fiance we Henry yagiye gushyira mu mago ntabwo yigeze akunda kuba umwana yajanga ndetse cyo kimwe n'umwana we Clarisse nawe bose bameze kimwe ntabwo bashaka guha umwana ku buryo banifashe bakabwira Henry kugira ngo n'umwana amwirukane ngo muri uru gusa bitunguranye Joseline Dashwood akaba na mama wa Henry wahubwo byaramushimishije byatari kubona umwuzukuru we yageze aho ngaho ndetse Joseline wari umaze igihe kinini ashaka n'ubundi kuzabona umwuzukuru ahita yemerera Daphine yuko abaho ngaho mu rugo by'agateganyo nk'abandi bose undi rero yumva yarabeshywe byatari Henry yahise ahamagara Ribi kuri telefone kugira ngo amubaze ukuntu byagenze cyane ko atazi ko afite umwana w'umukobwa ndetse na kano kanya twatangiye kugenda tumenye yuko burya cya gihe kera Ribi agenda abashyize imyaka 17 yose mu byose byaratewe n'itegeko abarashyizweho n'uwari ushinzwe kugira inama wa muryango wa Dashwood ndetse no kubera ino mpamvu Ribi ahita asaba Henry yuko yakohereza Daphine mu rugo ngo kubera ko atabashaka yuko umwana we nawe yazumva uburibwe nkubwo nawe yaracimbuwe kwirukanwa ahantu kandi yarazi ko ari umuntu watanje nyuma y'ibyo ngibyo rero tubona ka Daphine akinjira mu biro neza bya Henry aho ngaho Henry yahise atumira ka Daphine kugira ngo kazaze mu kirori cyo kumurika imideli ndetse ngo muri icyo kirori kiba kizaba vuba ni nabwo bazatangaza Clarisse nk'umwana wa bazadopta nk'umuryango nyuma igihe azamaze gushyingiranwa na nyina Jeannis amaze kumva yuko bamutumiye Daphine ubu udafite umutima mubi rwose yari yishimye cyane yuko ari nabwo bwa mbere agiye kwitabira icyori cy'imideli kuva yavuka ndetse akana rwose agahita agahereza se Henry ifoto ya album ya mama wako nawe kera bakiri batoya ku rundi ruhande ariko ubu ka Clarisse kareka ari kumviriza icyo kiganiro cyawe cyose hagati ya Henry na Daphine kagiye kugira inama Daphine yo kwiyambarira imyenda iraho ngaho isanzwe cyane yuko ngicyo kirori ngo bizaba ari ibintu byaho ngaho bitarenze kugira ngo ngo agazagenda ari gusa nabi ndetse ibi ngibi aba ari kugira ngo umwana azase nabi hanyuma abantu hagiye umuntu umwe ubasha kumiriza agaciro mu bantu b'ibwami ngo byose byari kugira ngo ka Clarisse ko kazagaragara neza ngo ko ari kayipanze ku munsi rero cyakiriro cyo kwerekana imideli Daphine byaje kurangira asizwe inyuma na Henry n'abandi bose kubera ukuntu yari batinze kwitegura kwira ibi ngibi rero uyu mwana wa wamaramaye birangira yijyanye mu cyakiriro ari wenyine ndetse ikirori yasanze yamaze gufunga imiryango yo kwinjira Daphine atabishaka byarangiye yinjiye mu wundi muryango aho kanya ahita yisanga kuri stage imbere neza y'abafana n'abajaji gusa nk'umwana warabaye murara n'ubundi yahise afaterana ahita atangira kwimanyagura ndetse abafana rwose n'abajaji bose aho ngaho baratungurwa byatari ku buryo bose bahise bamuha amanota 10/10 cyane yuko ari nawe wenyine wari waje wambaye imyenda aho ngaho isanzwe abandi bose baje bambaye ibintu by'ibwami ubwo rero kubera kugashya byarangiye rwose abantu bose ariwe bishimiye byatari n'abajaji bose baratungurwa nyuma y'ibyo ngibyo rero Daphine yabonye akabwa keza kaba ari kumwamikazi Charlotte ariko ako kanya ahita agenda atangira gukina n'ako kabwa ndetse mu buryo bwiza ako kabwa ubundi kaba gasanzwe gakunda ibintu byo kumoka no kugira amahane byatari kamukira abantu bashyashya iki gihe noneho umwana yagahaje nk'umuntu w'umura Daphine atangira kugakinisha ndetse agashyira hasi rwose barakina ibi ngibi rero byashimishije wa mwamikazi cyane Charlotte arangije ntiyashidikanya gukanya ahita atumira ka Daphine mu kirori cyo kizaba mu mpeshyi mu bwami kandi kirori kizaba gikomeye gusa guhera icyo gihe kuba Daphine yaraje mu muryango wa Dashwood babigaragara neza yuko byarakaje ndetse bikazamura urwango kuri Jeannis Arista na Clarisse ka Clarisse ko kararakaye byatari ku buryo kavuze yuko Daphine ngo rwose akwiye kuvaho ngaho byihutirwa ngo cyane yuko ngaho abone yuko atari umwana ukwiranye n'uyu muryango w'abadashwood kuko kwije ukuntu abona umuryango wa VIP ukaba ugashaka kuvuga yuko ngo ariko gakwiranye n'umuryango wa VIP nawe kazi ko nta n'umwe bitabera ubwo rero ibi byose Daphine yagiye kubibwira wa mama wa Henry Joseline ariko uyu nyirakuru n'ubundi ntibyumvikana n'ukuntu abasanzwe arikunda ino mwana akomeza kumudefanda ndetse uyu Joseline agahita yishura yuko ngo igihe cyose baba bamaze aho ngaho Alistair uba ari na papa wa Jeannis igihe cyose ngo yashakaga umwanya w'ubuyobozi aha ngaha mu ngoma ngaye nabyo bintu aba amaze igihe kinini ari guharanira ndetse ngo ni nayo mpamvu aba yari yemeye agatanga umukobwa we kugira ngo bizazashyingiranwe na Henry akanabikora papa wa Henry akiriho byose ari iyo ntego yo kugira ngo azarebe ko yabona umwanya amaho ngaho muri ubuyobozi gusa ngo na Joseline nawe aba ari umugore rwose ukunda umwanya w'ubuyobozi no kuba VIP ndetse ngo ni niyo mpamvu niyo mugore nawe ubwe aba yari yemeje gushyingiranwa na Henry kugira ngo arebe yuko nawe yazaba ari umwe mu bagore bubashywe baba mu miryango y'ibwami
ndetse nta nubwo birangira ngo akwera ko Joseline yibutse akadefiniye ko kagomba kuba kantu gafite imbaraga niba gashaka kuba muri uyu muryango wa Dashwood kwera ko ngabari imishyamba rya danje ngo kubera yuko nyuma y'ibi byose habari abantu benshi benshi kandi biteguye kugira ngo bazatume Dafine yirukanwa cyangwa akurwe muri uno muryango. Nyuma y'ibi ngibi rero tubona n'ubundi mu yindi nama y'ibikomezwa by'ibwami aho Dafina yagaragaye nyuma y'uko Janice na Clarissa rero bamaze kuva aho ngaho ndetse uburyo umwana yaje ari gusa rwose byatumye abantu bose baje aho ngaho mu kirori batungurwa. Abanyamakuru bose rero bafotora kubera ubwiza bwe n'ukuntu abasanga ifitiye karakteri nziza. Aho ngaho rero hari hari akandi kana k'agasore gato kahise gasaba Dafine yuko babyinana. Agasore kaba kitwa Armistead ndetse no kwa gaturuka mu miryango y'ibwami. Gusa anga definitely cyo nyine nashakaga no kwiyumvira umuziki wa rura aho ngaho. Ndetse icyo ngiye kuri ibyo ngibyo agiye kureba uri kuwucuranga yasanze ariko agasore iya niwe barahuriye kuri ya butera kigeri na agasore n'ubundi abameze nkaho ariko yikundiye kuva na kera. Ibintu byo kunyuza rero mutagira ngo biba muri ba rubanda rugufi kubera ko nanga y'ibwami biba biri gukorwa kandi ngari mu miryango y'ibwami kubera ko ya Clarissa kubera ukuntu kaba kagira umushiha we n'ifiti ze nibyo bari bibirimo bari bari guseriza ibikomangoma by'ibwami Phil na Peach kubera ko nabyo biba byateguye kino kirori ndetse uyu Clarissa yaba kubibwayeho mu kino kirori cyabo ari cyo cyangwa ngo cyafeke kibereye imirongo kidashyushye. Dafine yumvise amagambo Clarissa ababwiye za mpanga yumva zigiriye imwe byatari bityo ahita asaba Ian yuko yatangira kuririmba indirimbo zimeze nk'iziryoshye cyane ku buryo abantu bashobora gutangira kwinjoyinga. Bitunguranye rero Dafine nk'umuntu ubayeho umurara n'ubundi arabaye ku mihanda cyakiriro cya kirimo irungu abantu bose baho ngaho babuze icyo bakora arakizama rwose akagishyiramo umurare yakazanamo imbyino abantu bose bagatangira kubyina byatari. Ibyo birarangira ku munsi kuri cyo rero igihe Henry yaragiye muri za nshingano ze z'ibwami yasanze ari moto iparitse muri jaride hanze y'urugo rwe. Kumbe burya iyi moto aba ari ya Ian ndetse ahangaha ajya kumenyana na kano kana ka Ian aho gahita kamumenyesha yuko kaba kaje kugira ngo gatembereze Dafine babatemberamo gake gake. Abyumvise rero Henry yatangiye no kugira ibintu by'amakenga nk'umubyeyi ndetse rwose bino bintu bihita bituma ahita hamagara mama we Libby aho yashakaga kumubwira ibijyanye n'uko ngo Dafine hari agahungu ngo bari gukururukana. Ndetse Henry ahangaha bihita bigaragara yuko noneho aba ameze nk'umuntu watangiye gukunda uyu mukobwa we wa nyawe ya yarabuze. Dukomereza ku wundi munsi rero igihe umuryango wa Dashwood wari witabiriye ikindi kirori cyo gusiganwa mu bwato cyari cyateguwe n'imiryango yindi y'ibwami ndetse aho ngaho Dafine ku yindi nshuro yongera gukubitana na Ian wari uri kwikorera akazi k'ubuvare kakandi ko gufasha abantu bikomerezwa kubafasha guparika imodoka zabo muri parikingi. Naka gasore kandi ka Armistead kari kitabiriye icyo kirori ariko kubera kwibwira ibindi kaketse yuko hari ikintu cy'urukundo kiba cyaraje hagati yako na Dafine kubera cyagiye babyinenye ndetse kubera ibi ngibi kibwira ibindi kaza kaje nko kumusoma ariko kano kanya ibindi bintu bitunguranye byarabaye kubera ko Dafine ku bushake bwe abibona yuko abanyamakuru bahari yaragasunze kikubita hasi mu mazi. Ibintu byahise bituma abanyamakuru bose nk'uko mubizi bakunda kabaye baza gutangira gufotora uno mukobwa ndetse batangira no kumufata amavideo. Ariko ubwo Papa Henry utarashakaga yuko umukobwa we ajya mu mbuga nkoranyambaga byatari aho kanya ahita atwara Dafine ku ruhande ndetse akayitangira gucika akoresheje ya moto ya Ian. Ndetse guhera aha ngaha nibwo tubona yuko noneho ikintu cy'amarangamutima n'igishyika kuri Henry kiba cyaratangiye ku mwana we Dafine ndetse aha ngaha bihita bitangira kugaragara yuko uku nguku ari nako Henry yari asanzwe ari cyagiye kiri muto igihe yakundanaga na Robbie bakiri batoya. Gusa barimo bagenda abanyamakuru n'undi wari bamaze kuba benshi kubitsimba byari ikibazo hanyuma bakigira neza kwirimba bahasanga abanyamakuru benshi byatari bangiye bahita bakomeza bagenda ndetse Henry ahita akurikiza inama ka Dafine kari kamuhaye yo kwinjira yuriye ku gipangu ndetse nabo bari byo akora koko. Henry rwose yatangiye kumva yasubiye mu bihe bya kera igihe yatwikaga ku buryo yatangiye kwigira nk'umu rockstar yambariye agapantaro kamufashe. Ariko ubwo muri ako kanya mu cyumba Janice wari na fiance we yafashe Henry ari yibereyemo ibyo ngibyo ariko Henry aramwirengagiza kubera ko yari ahuze cyane rwose ari kwirebera ibintu bye abona rwose yongeye kwisubirira mu busore. Ariko ubwo zasagaho mazemo iminsi zigiye ingaruka kuri ya gahunda ya kandidatire bagomba kwiyamamariza umwanya wa premier ministry ndetse amajwi aba yagabanyutse ku gihe cya 15 kuva igihe akavuye kose kaba karatangiye ubwo ni igihe ka Dafine kaje aha mu rugo ndetse uko bari barabipanze mbere byose biba byaratangiye gupfa kubera amakuru mabi abagenda amuvugaho hanze mu itangazamakuru n'ibintu byose abamaze iminsi ari gucamo. Ubwo rero ibyo ngibyo bituma Henry atangira guforosa ka Dafine no guhindura imyenda akambaraga n'imyitwarire yako muri rusange
ndetse guhera icyo gihe Daphine washakaga gushimisha papa we yatangiye guhindura imyitwarire ye burundu n'uburyo yambara ndetse si n'ibyo ngibyo gusa yananze ubutumire Ian yaramuhaye bwo kwigira ahantu mu kirori ahubwo yigira mu kirori ibwami aho umwamikazi mukuru yari guca ku itapi itukura. Ku rundi ruhande tubona Jocelyn wakundaga cyane ka Daphine ari kugahereza ikamba ndetse uyu Jocelyn akabwira yuko iryo kamba nawe abarihawe igihe bwa mbere na mbere agiye kwerekanwa mu imiryango y'ibwami igihe rero nono abashaka yuko ka Daphine ko karyambara igihe bazaba bagiye gukerekana mu miryango y'ibwami igitandukanye cyane ko biba bigomba kusaba. Dukomeza rero mu kirori cy'aba Dashwood anga Daphine yaje yambaye irya kamba aba yahawe na Jocelyn hejuru ku mutwe ndetse akimanuka rwose ahita atangira gukurura abanyamakuru bose n'abantu bitabiriye icyo ariko kuko nari guse neza ndetse ibindi bitandukanye cyane kuri Clarissa kubera ko igihe cyose yahoraga ahanze amaso iryo kamba yuko Jocelyn yazarimuha ariko kuba Jocelyn abahisemo kurihiriza ka Daphine bitabigaragara ko bitamushimishije cyane ko bivugagaza yuko ari we yikundiye kumurusha ariko ubwo ku rundi ruhande Daphine warahindutse mu myitwarire n'uburyo yambara ntago yabyarashimishije cyane Ian ndetse n'ubu ngubu rwose Daphine aza kuvugisha Ian bigaragara yuko kano gasubira kakimurakariye. Nyuma y'ibyo ngibyo rero ku rundi ruhande ikintu kidasanzwe cyarabaye Jocelyn kubera ukuntu akunda cyane ka Daphine aba yanatumiye mama akora ibi muri kino kirori ndetse kuza kwa Ribi muri kino kirori nkuko byumvikana n'ubundi bishimisha ka Daphine byatari ndetse kiyongereye kuri ibi ngibi Henry kano kanya umeze nk'ariwe mukuru w'uyu muryango wa Dashwood bose ntabwo bwose guhisha ibyishimo bimukundira igihe ari kubyinana n'uyu Ribi wahoze ari umugore we nkuko byumvikana rero ibi ngibi ntabwo byashimishije Arista na Giannis batangiye kuganira bapanga umugambi w'uburyo bazabasha gusohora Daphine muri iyi nzu neza nk'uko n'ubundi Arista arabikoze kera igihe yirukana Garibi gusa batabizi ikiganiro cyabo cyose cyumviswe na Daphine wari bari inyuma ndetse muri ako kanya ntabwo yigeze yishimira ibyo bintu byose bamaze kuvuga badashaka rero ko ka Daphine gateza akavuye muri icyo kirori Giannis yahise agafata aragatwara agafungirana mu cyumba cya konyine. Dusubiye handi mu kirori abashyitsi bose basabwa kubyina imbyino isanzwe ya kera aho umupapanga bagomba kubyinana n'umukobwa we bombi gusa Henry yashatse ka Daphine kugira ngo babyinane ntiyakabona aha ngaha rero byarangiye n'undi abuze uko bigenza birangira byinanye na ka Clarisse. Nyuma gato y'ibyo ngibyo rero Ibi wari ufite impungenge z'umukobwa we yagiye kumushaka ndetse biza kurangira abonye Daphine mu cyumba aho kanya rero yahise asohokana Daphine amukora handi mu cyumba. Daphine agarutse mu kirori yasanze papa wari kubyina na ka Clarisse yumva rero atishimye ababaye Daphine yahise akura muri rya kamba arihereza Clarisse arangije tava ngo arigendera. Henry nawe udashaka gutakaza umukobwa we wari waramuziye mu buzima agerageza kumusobanurira ukuntu ibintu byose biba byagenze kugira ngo abyinane n'uriya mwana gusa ibi ngibi n'ubundi ntago Daphine abyemera nko kubera ko igihe kinini cyane n'imyaka myinshi aba yategereje uno mwanya kugira ngo abyinane na papa we ariko ngo papa we n'ubundi aba yamuraburije akabyinana n'undi muntu ndetse Daphine yavuze yuko imyaka yose yari amaze yumvaga yifuza ubuzima bwa papa we mu buzima bwe ngo ariko akabubonye butamubonye hamwe no kukubazwa no gusuzugurwa none ubwa nyuma Daphine na Libby biyemeza kuva hano muri no muryango wa Dashwood bakisubira mu rugo iwabo kugira ngo bibere ubuzima bari basanzwe babamo gusa kuva icyo gihe bagenda Henry aba yaratangiye kugaragara nk'umuntu ufite ikintu abura mu buzima nk'aho hari igice cy'umubiri we aba yarabuze ndetse ibi bintu biba byaratumye na mama we Jocelyn nabibona amugira inama nziza cyane amubwira ko Henry agomba gufata ibyemezo mu buzima bituma yishima aho kugira ngo akore ibintu gusa atambye amarangamutima yameze nk'utayitayeho kandi abari bimuzamukurikirana ubuzima bwe bwose. Bitunguranye rero iyi nama kuva kuri mama we rwose yari ihagije kugira ngo Henry yumve noneho agaruye kuraje mu buzima bwe ndetse atayemeza intambwe abagiye gutera mu buzima itazagira ikibazo na kimwe muteza ndetse ikintu Henry yahise akora kiba gitangaje byatari kubera ko yatangarije abanyamakuru yuko ubu kano kanya aba yemeje gukura kandidatire ye yo kuri wa mwanya yagiye kwiyamamariza wa premier minister kubera ko mu buzima hari ikindi kintu aba yarabonye agasanga ari ingenzi no kurenza umwuga we wa politike kandi icyo kintu ngaba ari umuryango ariko uyu mwanzuro Henry uba yarafashe wo gukura kandidatire ye kuri wa mwanya babigaragara yuko utigeze ushimisha cyane Alistair ndetse kubera ukuntu Alistair afite umujinya yatangiye kugaragaza amarangamutima aho yahise ahishura yuko mu by'ukuri ngari nabo barafashe umwanzuro wo kwirukana Libby cya gihe kera ndetse ikenze kuri ibyo ngibyo kibi Alistair ngo abe yirukanye Libby nyuma yuko yari amaze kumenya yuko atwite kandi we ngo bavuga yuko ibi ngibi byose yari abikoze kugira ngo arebe ko yarinda izina rya Henry bityo azabashe kugira umwanya mwiza abone ibwami
amaze kumva icyo kigabo cyemera ibyaha byose cyarakoze Henry umushinya waramwicaye kubita cyarista ingumi neza imbere y'abantu abantu bose baratungurwa ndetse ko nk'umuntu utarukitaye ku bya politike neza ntazaza muri rusange nawa mugore ngo ni Janice wari uraho ngaho Henry n'ubundi yahise asohoka aho ngaho arigendera Daphne nawe n'ubu ngubu warukiri mu gahinda ko kuba yaratandukanye n'uwari papa we kandi yari yaje mu buzima bwe nawe ubona yuko atameze neza ndetse umutima w'umwana rwose uramurya igihe yabonaga umwe mu bapapa ari kubyinana n'umwana we mu bukwe bwe we nk'umuntu utaragize papa we mu buzima bwe abari kurira nk'umuntu ufite ishyari abashyitsi bose babizi aho ngaho ku rundi ruhande Libby nawe wari ufite akazi ko kuririmba muri ubwo bukwe ntabwo yigeze yizera ibyo yabonye n'amaso kubera ko bitunguranye ajya kubona na Henry wagomba kuba ari mu Bwongereza araho ngaho muri icyo kirori nawe yakijemo ndetse kuza kwa Henry muri icyo kirori byashimishije cyane Cardiff ndetse n'amarira ari mu maso Henry noneho asaba ka Daphne noneho yuko bajya kubyinana ndetse ibingibi rwose bishimije cyane Libby ndetse si n'ibyo gusa Henry ahereza indi mpano Daphne kubera ko bitunguranye ntagaba yaje muri kino kiyori wenyine kubera ko aba yazanye na ka gasore n'ubundi Daphne yari yarakunze byatarika Ian kugira ngo bongere bahuri ndetse ubwo nyuma Daphne yanabyinanye na ka Ian rwose ari nako Henry nawe yari kubyinana na Libby ibintu byaryoshye Ku iherezo rya story yacu rero bita bigaragara yuko Clarisse byaje kurangira ashyingiranywe na kagatipe ka Armstead mu gihe ku rundi ruhande Jonas nawe yaje gushyingiranwa n'undi mugabo w'ibwami w'umukire cyane ndetse akanaba papa wa zampanga Clarisse kajugunyaga muri cya kirori ariko ku rundi ruhande Alistair wahoraga ashaka inshingano muri leta y'ihijuru kandi zikomeye we kano kanya abari gukora nk'ugenda yereka abakerarugendo mu mujyi ibikorwa bigiye bitandukanye mu gihe Daphne igihe cyose wahoze yifuza kuziga muri New York University ubu ngubu aba yarabonye amahirwe yo kujya kwiga muri Oxford University ndetse iki cyubahiro aba ari ibintu atigeze atekereza ko bizigira bimubaho kera ndetse ubwo muri icyo gihe ni nabwo Henry na Libby bari barimo baganira ku bihe bitandukanye bagiye bagira kera bakiri mu rukundo ndetse baranifata basubira handi muri Maroc barakoreye ubukwe kugira ngo bungire ubukwe ku nshuro ya kabiri ndetse ahangaha noneho umuryango wa Dashwood noneho bwa nyuma na nyuma ubu n'ibyishimo byanya abyo agafilme kacu k'uyu munsi nanga karangiye nizere ko kabashimishije ariko like share na comment ni ingenzi ku iterambere rya channel that's what's up until next time peace out